ndagira ngo mbabwire ko muri iryo joro nyuma y'amasaha 2 nari maze kuva mu mubiri ntagifite ubwenge nsa n'utakiri ku isi. Uko yazuye Lazaro, uko yazuye Tabita, uko yazuye wa mwana wa Yayiro, nanjye nakongeraho ngo nanjye yaranzuye nge Pasteur Eric. Kamwe mu tuntu abaganga bambwiye kubera imbaraga nyinshi nakangukanye nshaka gucomora ibintu byari bindi mu mazuru no mu kanwa ko nabaye etufe, bahise banzirika amaguru n'amaboko kugira ngo nkubwire ko ikintu gikomeye no gusanzwe ndi umushumba, ndi umupastor muri ADPR muri Pentecote, ariko byanyigishije guhora niteguye n'ubuzima mvuyemo kubwira abantu ko nizera ko Imana ikiza. Nzabaha urugero ntakwiye kwa Lazaro, ndakwiye kwa ku wundi muntu nasomye muri Bibiliya, ahubwo mbabwira ngo nanjye nabonye Imana. Turabashimiye mwese mukurikira ibiganiro byacu kuri Inkuru TV, by'umwihariko umunsi tukaba dufite umutumirwa Pasteur Eric, ariko araza kubibwira kugira ngo mumenye. Pasteur Eric turakwakiriye. Murakoze cyane. Pasteur Eric, kugira ngo wenda tuze kwinjira mu kiganiro uri budusangize byinshi, turagira ngo wenda abantu bareba iki kiganiro n'abazakireba bumva ikinyarwanda wenda nabumva ikirundi bazabasha kukimenya. Turagira ngo utangire ushyira imbere Imana abantu bagiye gukurikira iki kiganiro, udusengere. Mana yacu, Mana nziza, turagushimira kubyo wakoze, turagushimira kubyo uri gukora, kandi turagushimira kubyo uzakora. Turagushimira ko wahanitse ikirere ukadendeza inyanja, ukarema isi, ukarema ibiyuzuye mu biremwa waremye, ugashima kuturema natwe abantu, ndetse ugashima kuduha ububasha bwo gutegeka ibindi biremwa byose. Birikagira ati wenze kutugira nk'Imana buraho gato nuko twebwe dupfa ukaba udapfa. Ariko turagushimira Mwami ubwo bubasha washyize muri twebwe. Imbabazi rero ni izawe. Turasengera umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro kirimo ubuhamya bw'ibyambayeho, kugira ngo bizafashe ubugingo bwe kandi yongere amenye ko Imana idahinduka, uko yari ejo na n'uyu munsi ari kwiri, ari nako izahoraho iteka ryose. Tubyamaje tubyizeye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Turagushimiye, urakoze kudushyira imbere y'Imana. Pasteur Eric rero wenda ku bantu batakuzi ni muntu ki? Murakoze cyane, natangira mbashimira kubw'ikaze mu mpaye muri iki kiganiro. Nk'uko bivuze birashobora ko hari abantu batanzi, usibye ko mpamya ko n'abanza atari bakeya. Nitwa Pasteur Eric Nzamwita, nkaba ndi umushumba uyoboye itorero rya ADPR muri paruwasi ya Shyorongi, ni mu karere ka Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru, ariko nkaba ntuye muri Kigali. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana 2. Nkaba nshima Imana rero kubw'ikaze mu mpaye kugira ngo mbasangize ibyambayeho. Murakoze cyane kutubwira Pasteur Eric, wari we n'abakurikiye ikiganiro bakabasha kumumenya. Turagira ngo rero noneho twinjire mu buhamya ufite. Ubuhamya ufite abantu wenda ntibarasobanukirwa ngo ni ubuhamya bushingiye ku kintu, ubuhamya buhe, ariko uko biri kose abadukurikiye bafite amatsiko yo kumenya ngo Pasteur Eric uyu munsi ni ubuhe buhamya afite. Bishoboka ko ari ubuhamya n'ubundi wari usanzwe ufite mbere y'ubwo utanga, ariko se ubundi ubuhamya wenda wari ufite mbere y'uko twinjira mu buhamya nyirizina bwa rubuhe? Ubundi umuntu, urakoze cyane. Ubundi ubusanzwe nababwiye ko ndi umupasiteri mu itorero rya ADPR Pentecote. Dukunze kugira abantu benshi batanga ubuhamya no mu yandi matorero no mu ryacu rero babamo. Umuntu aragira ubuhamya butandukanye, ashobora kugira ubuhamya bw'uko yize, ashobora kugira ubuhamya bw'uko yavutse, imibereho, ibyamubayeho. Ibyo nanjye ndabyisangije. Dukunze no kugira n'ubuhamya bw'uko umuntu yakijijwe. Ubu wenda tuvuganye ndi umushumba, ndi mu murimo w'Imana,
ariko bashobora ko nari kuguha n'ubuhamya bw'uko nakijijwe n'uko nageze muri uyu murimo. Nibyo wenda nagira ngo dukorere resume ntoya, abantu bashobora kuvuga batese Pastor Eric ni umuntu wavukiye mu muryango w'abantu bakijijwe, se yaba yarakijijwe nyuma, wenda kugira ngo twinjire muri bwa buhamya nyirizina abanze ubasangize n'ibyo ngibyo. Urakoze cyane. Ubundi Imana yampamagaye mu buryo budasanzwe, nagize umugisha wo kuvukira mu rugo rw'ababyeyi bakijijwe. Papa wanjye yari umupasiteri, byumvikane ko na mama yari mama pasiteri. Ariko agakiza mfite sako narazwe n'ababyeyi, ababyeyi banyereye imbuto, ariko Imana yansanze ku giti cyanjye iranyigaragariza. Ndabyibuka hari mu 1985 niho nakiriye umwami Yesu Kristo. Kuva icyo gihe mbyarwa bwa kabiri, mbicyari mu gishya, nkurikira umwami Yesu, nkora imirimo y'abantu bose bera imbuto zikwiriye abihanye, kugeza ubwo yaje kuntoranya ingira n'umwe mu bakozi bayo. Ubu tuvugana nkaba ndi umushumba nanjye ushumbye itorero. Turagira ngo noneho rero twinjire nyirizina muri bwa buhamya, ari nabwo wenda bwatumye umunsi turarikira abantu kuza kubukurikira. Pastor Eric, byagenze bite? Twabonye mu rusengero ADPR Remera mushima Imana, mbese kubabikurikiye byari byishimo bikomeye. Ubundi ku muntu utaruhari uriya munsi wamubwira ko niki cyabaye kugeza uyu munsi uvuga uti ni igitangaza nabonye cy'Imana? Urakoze cyane. Aho rero nashaka ko tugera, kuko uyu munsi nashakaga gutanga ubuhamya bw'uko nakijijwe, uko ninjiye mu murimo, uko nashatse, uko nabyaye, nabyo bibundi buhamya. Uyu munsi nagira ngo twibande cyane cyane ku gitangaza gikomeye Imana yankoreye mu kwezi kwa kane. Kwezi kwa kane hari ku itariki 10 n'ijoro ryo kuwa 10 rishyira uwa 11, ubwo nari ndi hano mu rugo tumaze gusenga n'abana. Hari nko mu masaha 7 z'ijoro mfatwa n'uburwayi ntari nsanzwe nzi, ntanayumvagamo, uburwayi bwo kubura umwuka. Mbura umwuka, nahise numva mbuze amahoro, ndatutubikana ibyuya cyane, numva mbuze guhumeka. Nsaba madamu kabimfashamo, ahita angeza kwa muganga. Nyuma y'isaha nk'imwe n'igice cyangwa amasaha 2 niba nibuka uburyo bimaze kuba nko mu masaha 8 z'ijoro, ahantu ku bitaro twegeranye hano hepfo DMC. Abatahabona wenda ntuye hano mu Kagarama, ni mu karere ka Kicukiro, ari naho munsanze nyine hano mu rugo iwacu, ni naho nafatiwe mu iryo joro. Mpageze babanza kugira ngo ni ibibazo bya sima, ariko mu by'ukuri ntiyari asima, ahubwo cyari ikibazo cy'imitsi ijyana amaraso yo mu mutima, ndetse baje no gusanga ku mutima w'abantu habyimbyeho. Ndagira ngo mbabwire ko muri iryo joro nyuma y'amasaha 2 nari imaze kuva mu mubiri, ntagifite ubwenge, nsa n'utakiri ku isi. Ninjira muri koma. Ubwo iyo koma nayimazemo iminsi 5. Nakangutse ku itariki 15, ubwo guhera muri iryo joro ryo kuwa 11 kuwa 11 nahise njya muri koma, nkanguka ku itariki 15. Ariko hagati aho nsubiye inyuma, abaganga mu makuru baje kumpa nyuma, ariko wenda inkuru hari igihe bajya bavuga ngo uyu mwana isubira inyuma. Biba uko nagiye, abaganga banyakiriye bwa mbere bakimara kuntera urushinge bari gutekereza ko ari asima, nahise numva ndi guca umutima. Bita ntabaza Imana, ndasenga, ndiyeza, nditunganya, ndangije nsaba Imana kunyakira. Kivuga ngo amina, ubwo ubwenge bwahise bugenda. Abaganga bakora ibyabo, bashyira muri ambulance, bankura ku iryo vuriro twegeranye hano hirya bugufi bwanjye bita DMC, babangejeje kuri Roi Faisal. Aho rero abaganga banyakiriye, n'ubu wenda mu nyandiko muza kubonera kopi, ibyo bita medical report yasohowe n'abaganga, bavuga ko hari iminota hagati y'5 n'8 umutima wahagaze burundu, bari hafi gucomora ibyuma ngo batange itangazo ko umuntu byarangiye. Nkiraho aya na message nyamukuru nshaka ko abazumva ubu buhamya bakuramo muri ubu buhamya, nuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uko yararejo na n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahoraho iteka ryose. Za nkuru dusoma muri Bibiliya, uko yazuye Lazaro, uko yazuye Tabita, uko yazuye wa mwana wa Yayiro, nanjye nakongeraho ngo nanjye yaranzuye nge Pastor Eric.
kuko niba abaganga bahamya ko hari iminota byageze bikarangira nkava mu mubiri, uyu munsi tukaba tuvugana mbasha kuvuga ndacometse ibyuma, mbasha kuvuga mpumeka umwuka wanjye ndacometse kuri oxygene, naguhamiriza nkakubwira ngo Imana burya niyo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu. Ndaha rero ndi umuhamya wo kubwira umuntu uwo ari we wese wahuye n'ikibazo nk'icyanjye, n'uzahura nacyo nubwo nawe mbyifuriza, n'uwahura n'indi ndwara irenze iyi yanjye, nubwo yaba Imana ikimufiteho umugambi wo gukomeza ubuzima, azabaho. Nanjye yaranzuye nyuma y'iyo minsi 5 nagarutse mu buzima busanzwe. Abaganga bagiye kubona babona ndakangutse, bumva ndavuze, bashima Imana, bangumisha mu bitaro mpamara ukwezi. Uyu munsi tuvugana ndi muzima, nubwo bangira inama yo kuzagira ibindi bizamini nkoresha hanze mu gihe amayira azamaze kuboneka, ariko ubu tuvugana ndarya, ndanywa, nshobora gukora urugendo rutarerure cyane, ariko ndashima Imana yo yangoriye mu buzima busanzwe. Ikindi kintu cyatangaje abaganga, mu buhamya abaganga bafite inararibonye bari kunkurikirana bambwira ko hejuru ya 95% bageraho nageze batagaruka, bakanampamiriza bavuga bati niyo umuntu wageze kuri stade wagezeho agarutse, bavuga ko nagomba kugaruka ndi paralize, cyangwa se narabaye debile, cyangwa se hari ingingo zimwe na zimwe zidakora. Ndagira ngo ngushimire Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko uyu muntu utatuvugana ingingo zanjye zose uko Imana yazimpaye zirakora nizima. Ari nayo mpamvu nshima ngo ubuhamya ahantu buzajya, namwe ab'Imana yahaye uburyo bwo kusakaza uburyo bw'ubutumwa ku isi yose, abazabwumva bamenye ngo Pastor Eric ingingo ze zose zirakora nizima, arahumeka, aravuga. Imana yankoreye ibikomeye, ndayishima izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Wenda ushobora kuba utarabyumvaga, ariko se muri iyo minsi 5 uri muri koma, bakubwira ko icyo gihe wari ubayeho ute? Wararyaga, waranywaga, wari utunzwe n'iki? Umuntu yavuga ngo icyo gihe cyose cyashize ubuzima buhagaze bute iyo babikubwira? Muri iyo minsi 5 nahumekeraga mu byuma, nari ntunzwe navuga n'imiti abaganga, ntago naryaga, sinanywaga, nta nubwo nahumekaga uyu mwuka nk'uyu ndi guhumeka uva mu busitani cyangwa nk'uyu Imana yaremye. Nahumekeraga mu mashini cyangwa se mu ndimi z'amahanga izo dukunze kwita oxygene. Nindi kuri oxygene ni umwuka nakwita mu ndimi z'amahanga artificiel. Abaganga mu buhanga bwabo bifashisha bagira ngo umuntu utagihumeka umwuka Imana yamuhaye ubashe kumufasha guhumeka. Ariko mu iyo minota igera nko ku 8 ubuzima bwahagaze, n'uwo mwuka ntiwahitaga, n'umutima ntiwateraga, ndetse bari hafi gutanga itangazo bavuga ngo byarangiye. Umuganga umwe wampaye amakuru mu banyakiriye ngo yarebye aho nari ndyamye ku gitanda, bagiye gukora raporo babona ni ngo nazijosi, ngira vumisoma ndaruka, ngo ahita atabaza aravuga ngo wa muntu aracyariho. Baragaruka bakora iby'ubuhanga bwabo, baratangira barareanima, bakora reanimation, bongeye kunyuza imiti yabo aho bayinyuza, bakoze ibyo bita intubation, baratobora hano ubu ngubu nkuyemo wahabona hari inkovu, bagerageza gushyira n'amasonde ndahumeka, babona ya miti bashyizemo irongera akora. Romaje ikibazo cyahiti mwiyo minsi warubaye ute? Nari ntunzwe na za serum zo kwa muganga, nari ntunzwe n'umwuka wo kwa muganga, n'ibyo bampaga byanyuraga muri za serum, ntago nashoboraga kurya. Iyo minsi 5 yose nayimaze ntarya ntanywa, usibye no kutajya no kutanywa, sinavugaga, sinanumvaga, sinanahumekaga, nari ndi mu yinisi. Nari naravuye mu buzima bwa hano ku isi. Watubwiye uko byagenze ukinjira muri koma, cyane uko wavuze ko ubyibuka uko winjiye muri koma, ko wabanje no kwiyeza kugira ngo weze ubugingo bwawe. Ukiva muri koma byo byagenze bite? Ni irihe jambo rya mbere wavuze? Niki cyagutunguye ukivamo? Uko buzima bwagenze bute noneho ukivamo? Suri nyuma gato njya kujya muri koma, narabyumvishe ko ndi gucikana umutima. Ubusanzwe wenda nubwo ndi umupasiteri ariko ndi umwaja de santé, nanjye kwa muganga narakoze umuganga, ariko maze kubona ko biri kundangirana nishyize mu maboko y'Uwiteka. Nakubwiye ngo nkirangiza gusenga, Imana yanyimiye mu mubiri bitaninjira mu bundi buzima. Mu gukanguka rero icyantunguye nuko nakangukiye ahantu ntazi. Urumva mperuka ndi mu rugo iwanjye, niho nari gifite ubwenge. Ahandi hantu nibuka nuko madamu
nanambonera no kumushimira kuko yambaye bugufi cyane, aransengera, ahuruza abaganga, shakira ambulance ngeza kwa muganga. Mu by'ukuri Imana imuhe umugisha mwinshi cyane. N'aya makuru umbajije niwe wayampaye kuko giyewe sinabonaga, sinumvaga. Tekereza ko niba ubyibuka aho watusanze mu rusengero dushima Imana, niwe watangaga amakuru menshi kubera kuko ibyambayeho niwe bikurikiranaga, ngewe na inconscient sinamenyaga ibiri kuba. Rero warumbajije ikibazo kijya giti nkanguka n'ibiki nabonye. Nakangutse nsanga hejuru yanjye hano iburyo bwanjye hacometse imashini ebyiri, hano hari izindi ebyiri, ku mutwe hari iyindi, cometse za sonde hepfo, mfite za intubation mu gatuza, mu kanwa no mu mazuru. Mu gukanguka rero kubera ko n'ubundi ubwenge bwari butaraza neza, umuganga nagize umugisha wankurikiranaga nasanzwe tuziranye, araza ankomangaho arambaza ngo uranzi. Ndebye ndaramye kubera ko yari yambaye murabizi ko turi mu gihe cya covid, yari yambaye maske ku munwa, ndamuyoberwa. Akuraho maske, murebye nsanga ndamuzi, ni umukristo wo mu itorero nayoboraga nkiyobora hano muri Kigali. Aranyibwira, nibwo yambwiye ati ubu rero uri hano mu bitaro by'umwami Faisal, ati uhamaze iminsi 5, uyu munsi ukangutseho ni wa gatanu, atuye saa 8:45. Ati rero warwaye uburwayi bukomeye, ufatwa n'ikibazo cy'umutima, imitsi yatemerezaga amaraso mu mutima ati yarazibye, ndetse hafi yaho ngaho iyo mitsi yari iri hari ahantu habyimbyeho. Atari ko turashima Imana, tumaze icyumweru cyose tugukurikirana, natwe tutiteguye ko ushobora kugaruka. Atari ko Imana ukorera, Imana yawe, Imana yacu, Imana twasenze irakugaruye. Ubwo rero natunguwe no kwisanga muri ICU cyangwa se muri soins intensive, mpasanga ibyo byuma nshomekeranye hasi hejuru. Ariko kamwe mu tuntu abaganga bambwiye kubera n'imbaraga nyinshi nakangukanye nshaka gucomora ibintu byari bindi mu mazuru no mu kanwa, akora ko nabaye etufe, bahise banzirika amaguru n'amaboko, bantera kandi gashinge kugira ngo nze gukanguka bukeya. Ndakangukiye hejuru. Ubuzima bugenda buza. Nyuma y'icyo gihe bangumisha mu bitaro, bimaramwo indi minsi, ibindi byumweru 3, mfunga ukwezi mu bitaro by'umwami Faisal. Ariko baransezereye ndi mu rugo, nubwo ngiri kuri traitement z'imiti bampaye, ariko barankurikirana. Ubu ngira iminsi njya kubonana n'umuganga. Kubw'ibyo ndacyakomeza gushima Imana y'ibyo yankuye. Uko bwije nuko bukeye ngenda mbona ubuzima bugenda buba bwiza. Umuntu rero yavuga ngo ese uwo mutima wari usanzwe urwara cyangwa waje gutunguye, usubo uyu munsi noneho bwo uri kwiyumbuta? Ndagira nkubwire ko ni uburwayi ntari nsangamo. Nari nsanzwe ndi umusportif, nakoraga ibintu bya atletisme bya marche à pied, nakoraga sport ya swimming. No munsi nari nakoranye sport n'abana hano mu rugo rwose. Ndetse ndagira ngo hamize ko mu bantu bageragezaga gukurikirana ubuzima bwabo mbamo. Buri mwaka nakoreshaga control, ibyo bakunze kwita check up, nasuzumishaga ubuzima bwanjye buri mwaka. Ndagira nkubwire ko icyo kibazo cyaje kintunguye, ni ikibazo cyaje gitunguranye, ntacyo nari nsanganywe mu buzima, si uburwayi nari nsanganywe, ni ibintu byaje bintunguye nyine, nkuko umuntu yaba ari kugenda mu muhanda agahura na accident. Ariko mu bimenyetso abaganga bambajije bambwiye ko hari ibimenyetso nari mfite nubwo ntabimenye, ariko nari maze nk'amezi 3 mfite ibimenyetso bigaragaza ko natangiye kugira ikibazo cy'umutima, ariko ubundi si ikibazo nari nsanganywe. Ubu rero uri kwiyumva ute? Si ibyo bimenyetso ntibigihari? Ndekereza ko ibyo bimenyetso nta byita ibimenyetso by'ubwo burwayi nyirizina, ahubwo cyo bundi kurwana nacyo nicyo nakwita sekere cyangwa se ingaruka z'ibyambayeho. Kuko urumva barandeyanimye mu mbavu, mu gatuza, kandi umuntu wamaze ukwezi mu bitaro nkamara icyumweru muri koma, hari ibyangiye by'umubiri watakaje. N'imiti rero bampaye hari ibyo bita les effets secondaires, ama-effets secondaires y'imiti. Ubwo nibyo ngirwana nabyo kugira ngo barebe reaction y'iyo miti. Abaganga rero bangira inama ko ibyo bakoze babifitiye icyizere kandi ko iyo miti yatanze umusaruro uhagije. Bangira inama nkuko nabivuze ko nazagerageza kujya gukoresha n'andi ma examen basaba mu gihugu cy'Ubuhinde cyangwa se i Buraya, aho umuntu yabonera ubushobozi. Hanyuma kuri ubu ngubu ubuhamya bwawe
wifuza ko abantu bakuramo iki? Ikintu nifuza ko abantu bakura muri ubu buhamya nicyo natangiriyeho mvuga ngo Imana yacu ntihinduka, uko yari ejo na n'uyu munsi iri kwiri kandi nakinani kwizahoraho iteka ryose. Ndagira ngo nkubwire ngo hari uruhare abanyetorero bagize, abumvisha ayo makuru y'uburwayi bwantunguye gutyo bafashe igihe barasenga. Amaguru hirya no hino aho nsengera nyoboye Shyorongi, i Remera aho nayoboye imyaka myinshi igera kuri 25, aho nize, aho nakoze, abantu bumvisha amakuru yanjye, cyane cyane nkubwe ko mba muri societe cyane cyane y'abantu basenga Imana. Bumvisha amakuru yanjye bafata ama groupe, amazamu, byo tukuze kwita amazamu y'amasengesho, barasenga. Imana rero yumvishije gusenga. Nagira ngo mbwire abazumva ubuhamya bose no message iri mu nyamukuru nuko Imana yumva gusenga, kandi Imana ari ifite ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu, kandi Imana itarekeye gukora ibitangaza. Naturutse kare mbikubwira ngo iyazuye bajya tujya twumva muri Bibiliya, iyazuye Lazaro, iyazuye Tabita, iyazuye wa mwana wa Yayo, iyazuye babandi bose, na n'uyu munsi iracyazura, na n'uyu munsi ndacyabihamya. Abaganga turaganira buri gihe uko ngiye kubona nabo, barambwira ngo ntacyo twakoze kidasanzwe, twakoze ibyo twagombaga gukora, ariko hejuru y'imiti hejuru y'ubuhanga twashyizeho, Imana niyo ifite control y'ubuzima bwawe. Nabo barabihamya ko atari ubuhanga bwabo, ahubwo ari Imana yonyine yangaruye. Ndagira nkubwira kandi gatumuganga unkurikirana witwa Gloria yarambwiye ngo ndumurame, aranambwira ngo wa mugabo witegura ikintu Imana izagukoresha muri ubu buzima, kuko ikugaruye mu bihe bidasanzwe, igukorera n'ikintu kidasanzwe idakunze gukorera abandi bantu benshi. Nicyo rero numva natangamo nka message biba ngo abantu b'Imana dukomeze tuyongerera icyizere, kuko ntago Imana irekeye gukora ibitangaza. Ntiyabikoze muri generation za kera zatubanirije, na n'uyu munsi Imana iracyakiza abarwayi, na n'uyu munsi Imana iracyakora ibitangaza. Ndi umwe mu bantu bahamya ko ibyambayeho ari igitangaza Imana yakoreye. Niba umuganga ukurikirana nzakubwira ngo ntabwo nari niteguye ko wabaho, ntabwo nari niteguye ko waba muzima, uyu munsi tukaba turi kuvugana nawe, uri umunyamakuru, nkambasha kuvugana n'umuganga batantariye mu kagare, nabwo biramutangaza, yibaza impamvu atari kumvura ngendera mu kagare. Abantu bumvisha amakuru yanjye bibaza kuntu naba ndi kuvuga ntabega cyangwa ntahengamye umusaya cyangwa uruhande rumwe rutarabaye paralizi. Nongeye kugusubiramo kubwira ngo ingingo zanjye zose, izo ureba n'izo utareba, zose nizima. Kubw'ibyo ndashima Umwami Imana wankoreye igitangaza gikomeye. Abantu basenga hari igihe mu buryo bw'umwuka Imana ibasura ikaba yababwira n'ibiri imbere cyangwa se n'ibyashize. Hari amakuru wari ubifiteho ibyo bintu? Umbajije neza cyane, kimwe n'ikibazo abantu bakunze kumva za media bakunze kumbaza. Hari hashize iminsi igera kuri 4 ntambukije ikiganiro kuri radio imwe mu maradiyo dufite yacu ya Pentecote, kuri radio imwe bita Life Radio. Nari nimo ni ibintu Imana yanyisupiye mu cyo gihe Secretary General w'itorero ryacu yansabye kujya kwigisha kuri radio. Ntambutsa ikiganiro kibwira abantu ngo tuzirikane kandi tumenye neza ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Numva Imana nicyo kigisha impaye, ndibuka nigishije ijambo riri mu Heburayo ibice 9:27 rivuga ngo tumenye yuko umuntu yagenewe gupfa rimwe, ngo kandi nyuma yo gupfa akaba urubanza. Ariko mbabwira ko umukiranutsi w'Imana adapfa gupfa, ntagapfa, kandi niyo yapfuye akava mu mubiri abahinduye karitsiye, abavuye muri karitsiye bitisi yinjiye muri karitsiye yitwa ijuru. Ntabwo umuntu w'Imana yaragenda buheri, kuko turaba Imana yaremye itwemera imirimo myiza y'Imana kugira ngo tuyigendere, kuko ni Imana yaduteguriye kera. Numva rero abantu bambaza bafokasinga bamaza ngo kuki wavugaga ibintu byo kuva mu mubiri, wavugaga ibintu byo gutaha, wavugaga ibintu byo kwiyeza, wavugaga ibintu byo kuvuga ngo uvuye mu mubiri uhinduye karitsiye, hari ikintu Imana yabikubwiyeho? Ndagiye nkubwire ko nta kintu Imana yigeze ibimbwiraho ngo nzataha. Gusa bampamagara kujya kwigisha kuri ya radio, nayo magambo yanjemo, ariko nta jwi ry'Imana negeze numva rimbwira ngo nitunganye, tugira abarokore bavugana n'Imana, natwe kandi twumva ijwi ry'Imana, ariko nta yindi message nari mfite imbwira ko ndi umugeni, nta yindi message nari mfite imbwira ko ngomba kwitegura ko n'umugeni n'iki nshobora gutaha. Ntayo rwose.
n'ibyo byampanzeho mbyigishaho nta rw'igime niko ko n'umuntu aba inspiré agatambutsa message Imana imuhaye. Turi kugana ku musozo. Ubu buhamya wavuze icyo bukwiye kwigisha abazabureba. Kuri wowe mu buzima bwawe muri iyi si bukwigisha iki? Buvuze iki ku buzima bwawe? Urakoze cyane, Imana igumugisha. Nakubwiye ngo ubu tuvugana nsanze ndi umukozi w'Imana, ndi umupasiteri, bivuga ngo nsanzwe ndi umukristo, ariko ubuhamya bwanyongereye kwizera. Bwanyongereye kwizera busigiye ibintu bibiri. Bwazamuye dimension mu buryo bwo kwizera ko Imana ishobora byose. Imana ikura umuntu mu rupfu nta kitakora. Abarokore dukunze kuvuga ijambo rikomeye cyane ngo nyuma ya zero Imana irakora. Kuri zero yanjye mu rupfu rwari rwarangije kwideklara, bavuga ngo shitani umubiri rawujyanye. Ariko nyuma yuko abantu babona byarangiye, abantu benshi bari bafite amakuru ko byarangiye, Imana irakiza, Imana iracyakora imirimo. Byanyongereye kwizera. Nabisomaga mu magambo ariko ubu ndabiviva. Ninjiye mu rupfu ndumva, nakubwiye ko nasenze ndiyeza, saba Imana kunyakira, nyinginga ngo yibuke ko ndi umukozi wayo, iramburira amaboko kunyakira, inyambusire ya Yorodani. Imana irabinkorera. Ninjira mu rupfu ndumva, umuntu kumara iminsi 5 atarya, atanywa, atumva, nta muvoma, bamuhindukiza ku gitanda, adahumeka umwuka wiwe, ahumeka umwuka artificiel. Nyuma y'ibyo ngibyo Imana ikongera ikampumekera mu mwuka wayo. Ubu tuvugana ndirisha, ubu tuvugana ndimwe, ubu tuvugana ndagenda, nshobora no gutwara imodoka. Uyu mwanya muvoma zose umwana w'umuntu muzima akora ndazikora. Haleluya. Imana rero iracyakiza. Icya kabiri binsigiye nugora niteguye. Nari maze gusenga n'abana mu rugo rwanjye, ndi mu cyumba no kumwe n'umudamu tumaze gusenga Imana, twagiranye ibihe byiza. Umunsi ntazibagirwa na madamu tutazibagirwa. Umunsi mwiza cyane. Ijoro ryari ryiza turi mu mwuka dusenga Imana. Ndagira ngo nkubwire ko ikintu gikomeye n'ubwo nsanzwe ndi umushumba, ndi umupastor muri ADPR muri Pentecote, ariko byanyigishije guhora niteguye. Nubwo nabyigishaga nkabibwira n'abandi, nanjye nkanabisoma no muri bibiri, ariko byansigiye ikintu gikomeye kimbwira ngo imbere yacu ntihahari umuntu w'Imana na uzumva ubutumwa no kumubwira ngo azajya ahora yiteguye. Mu gitondo ajye yiyotoye vari umuntu utakuwundi avuga ati Mana unsanze aha mwaya manywa ndi muri ibi wanjyana, unsanze nijoro ndyamye wanjyana. Ese ko ubu burwayi bwarantunguye bukubita nkuko inkubikubita, kuko agasida yazi imodoka ariko gukubita mu muhanda, ariko nsigaye ngenda ikintu cyose nkoze ngabaza Imana ngo Mana mbese ndagukiranukira, mbese ndatunganye, mbese ubu impanda yawe ivuze. Kuko ibintu duhora twiteguye ibintu bibiri. Impanda ishobora kuvuga kuri rusange, ariko ishobora no kuvuga ku giti cy'umuntu ku giti cye, ikaba yamujyana nkuko yari injyanye. Ubu rero ndahamye ko inyongereye imyaka yo kubaho. Ndashaka rero imyaka inyongeye yo kubaho nyigendanemo na Yesu, nyitwararitsemo, kandi mpawe uburyo bwiza bwo kongera imirimo yanjye yo gukiranuka. Ubu ndajya ngenda nitondeye amategeko y'Imana, nitondeye ijambo ry'Imana, ngerageza kubanira Imana nk'uko ishaka. Nari ngiye gusoresha icyo mvuga nti nyuma y'ubuhamya ni icyo noneho wenda ugiye gukora mu buryo n'ubundi wari usanzwe gukora umurimo w'Imana, ikiri bwongeremo. Ariko mbere yo kongera aho ngaho, abana bawe barakubongeye kukubona wari uri kwa muganga, babyakiriye bate? Ese iyo bumva ubuganiriza abakugana ubu buhamya bwo ubona babyakira bate? Ese wumva ko byabigisha iki? Icya mbere nabanza kuvuga uko ni message ni bwiza agera ku bantu benshi. Bana banjye baranezerewe kongera kumbona, bafashe igihe baransengera na madamu kiri no kwa muganga, barazanye na madamu umuryango dushimana Imana. Umuryango wanjye neze, nanjye ubwanjye nezere ko ndi mu muryango Imana yampaye. Warumbajije uti babyakiriye bati? Birumvikana babyakiranye umunezero mwinshi cyane. Mu gihe madamu abaganga bamubwiraga batariko wicare witeguye ko amakuru yomba ashoboka, dushobora kukubwira ngo shima Imana, umutware wawe arakize, arakangutse. Umva kumara iminsi 5 uri ku muntu utavuga, utumva, utabona, cyo kintu gikomeye. Yicaga yumva ko byose bishoboka. Ati kandi wicare witeguye ko twanakubwira ko bigenza ukundi. Umva kwakira inkuru imubwira ngo umutware we Imana iramugaruye, ni umunezero mwinshi. Ari kuri bo ubu twize ikintu gishyashya cyo gutunganira Imana, cyo gukorera Imana. Tuzi neza ko iminsi dufite minsi atari myinshi, kandi ko mu isi tumeze nk'abashyitsi n'abimukira ducumbitse. Nkunda
gusoma nasomye igitabo cy'umugabo umwe witwa Rick Warren yaravuze ngo iminsi yose tumara hano mu isi ngo imeze nka kwa kundi umukinnyi yitoza agiye gukina umupira, bivuga ngo ni mike cyane, nushaka urame ugira imyaka 100 ariko iminsi uzamara hano mu isi ni mikeya. Uburundi guhirimbanira kuzabaho nzaba iteka n'iteka. Amen. Imana ibamugisha. Icyanyuma nashaka gusorezaho ni icyo ngicyo kivuga ngo umurimo w'Imana uko ukoraga ubuhamya hari icyo buhinduraho bwo ya burya nakubwiye kuva kare nakura nabizi ndi umupastor, ibintu nigishaga nabisomaga muri Bibiliya nkabyizera, nakamvugiye mu yandi magambo mu buryo buri teori bw'amagambo nkabyizeza umutima. Ariko ukwizera kwanjye kurajyana n'ibintu navivye nabayemo n'ubuzima mvuyemo, kubwira abantu ko nizera ko Imana ikiza. Nzabaho urugero ntakwiye kwa Lazaro, ndakwiye kwa ku wundi muntu nasomye muri Bibiliya, ahubwo mbabwira ngo nanjye nabonye Imana. Hari umuntu umwe maravuze ngo mperutse kubona Imana, ariko nibone mu bigeragezo nanyuzemo, nanjye n'ibyo Imana yanyigaragarijemo nibyo nigo ruri Imana biri kuvuganiramo nanjye, nigo yavuganiyemo nanjye, yongeye kunyiyereka ko ikora. Ntabisomye muri Bibiliya gusa, ntabisomye mu bitabo, ahubwo nanjye yaraje inkoraho iravuga ngo umwana wanjye ndakizizezwa n'ibyo bumvise n'ibyo babonye. Ko abantu benshi basuye ku bitaro, hari abantu basuye ni muhira ntaratangira gushobora kuvuga, uwo unsuye nshobora kuvuga, ariko abandi baje ururimi rutava mu kanwa. Ariko nibazumva ndi kuvugira kuri televiziyo nk'uku, kuri mikoro nk'uku bazarushaho gushima Imana, kuko azaba ari ibintu babonesheje amaso yawe. Urumva rero kwizera ibintu wumvishe gusa n'ibintu wumvishije amatwi biratandukanye. Ubu nibura bazabona k'ibyo Imana yakoze babireba amaso ku yandi. Turashimiye Pastor Eric kuba mwaduhaye umwanya wanyu, by'umwihariko akaba duhaye ubuhamya bw'uko Imana yamukije, navuga ngo umutima ari kwikana mukora muri koma. Ibyo yasomaga bya Lazaro nawe akaba yarabyiboneye ku giti cye. Ngira ngo icyo ibiganiro tuba dushaka ni ibiganiro bifasha imitima yanyu, bifasha kongera kwizera, mukamenya yuko ibyo mwizeye kuko bifatika. Birashoboka yuko Pastor Eric nabwo Imana yagira ngo imwereke yuko ihari kandi ikora, atari byo mu magambo gusa, atari byo abantu basoma gusa. Kwizera ko n'abazareba ubuhamya mwebwe muri kubureba buri bubafashe, kandi mukumva yuko nta kuri Imana itakuvana. Yes. Turagushimiye ku mwanya waduhaye. Niba hari ikindi wenda wasangiza abakurikiye channel yacu wakibabwira, hanyuma noneho urakoze cyane. Ikindi nabasangiza nuko barushaho gukomeza kwizera Imana, ariko no kwitegura no kubabwira ko mu isi duhari nk'abashyitsi n'abimukira, kandi ko iwacu atari iwacu ni mu ijuru. Nkaba nifuriza umuntu wese wazumva aya makuru n'ubu buhamya kurushaho gutegura aho azabiteka n'iteka. Ubuzima tuzaba mw'imyaka mikeya 40 nubwo yaba myinshi kagera ku 100, ariko hari aho tuzaba iteka n'iteka. Kandi uko nakubwiye nabishyize muri izo nyigisho, ibyo uzabamo nyuma yo kuva muri uyu mubiri, nyuma yo kuva muri iyi si, ubitegura igihumeka ukiri muri iyi si, nibyo bizagufasha kuzabaho iteka n'iteka. Nari nsoje ntakubajije kukuba abantu n'ubundi bari mu gihe cya COVID-19, hari ababonye insengero zifunze baravuga bati ibyagakiza kacu birangiriye ahangaha. Gira wenda ishusho duha y'icyo COVID-19 ubona yari ikwiye kwigisha Kristo wa none. Ikintu cya mbere nuko abantu barenga urwego rwo kumva ko Imana bazayitungira mu rusengero. Tugiye kumara amezi agera kuri 5 tutajya mu nsengero kubera iki cyorezo cya COVID-19. Umuntu warutunze Imana mu mutima yaragaragaye, yarushijeho gukomera. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nubwo ibyago n'amakuba y'umukiranutsi ari byinshi, ngari kuwiteka nawe mukiza muri byose. Narwaye mu gihe kibi cya COVID, ngwara abantu badasurana, ariko Imana ntibyabibujije kunyigaragariza. Ubu rero ubundi butumwa natanga, abantu benshi nubwo insengero zimwe zimaze gufungurwa, ariko hari nyinshi zitarafungurwa. Umuntu agomba gutunga n'Imana mu mutima. Urusengero rwa mbere rukaba umutima w'umuntu, akumva ko afitanye ubumwe n'Imana. Ndagira nkubwire usubiye muri ubwo buhamya gatoya, umuntu uzumva uwo myaka agombye kuruka ko ari ahantu azaba atari kumwe n'umudamu, atari kumwe n'abana nari mbasize,
navuye mu mubiri madamu turi kumwe, abana mbasize mu rugo, imitungo nyisize, inshuti zanjye zisize, n'itoro nyoboye ndisize, ninjirana n'Imana mu bundi buzima ntashoboye gukomeza kuko yambwiye ngo bugarutse mu isi. Noneho ndagira ngo mbwire abantu ko hari umunsi umwe tuzirirwa mu isi ntituyiraremo, cyangwa tukayiraramo ntituyirirwemo. Aho rero uzajya kuba wakagombye kuhategura ubu ngubu, udakanzwe nuko hari ibibazo bya covid, udakanzwe nuko hariho inzara, hariho ibibazo runaka, hariho n'ubu burwayi n'ibi byorezo, ahubwo ukavuga ngo igare ryose Imana izashishamo, aho nzanyura nuko nzahava hose, ariko ngomba gutumbira kuzasanga umwami Imana. twari gusoma na Zaburi ya 98 igaragaza ukuboko gukomeye kw'Imana, aho umwanditsi wayo avuga ati turirimbire Imana. Haleluya! yagaragaje ukuboko kwayo gukomeye. Turayishima cyane rero kubera yuko ibyo yakoze kugira ngo hanyuma birashoboka ko harimo abatabizi, cyane cyane ko turi kumwe n'abashyitsi, ariko Imana yagaragaje ukuboko gukomeye hejuru y'ibyo pasiteri amaze kuvuga byo kurinda twebwe twese, kuturindira muri lockdown, byo kuturinda ikadutunga, ikatubera Imana iprovidinga cyangwa se itanga ibyo dukeneye mu gihe gikomeye. Haleluya! ariko ikatubera n'Imana Yesu ashimwe ibasha gukiza mu gihe gikomeye, mu gihe abana b'abantu bo babona byarangiye. Yesu ashimwe. Muraza kunyihanganira hagati wenda mu masaha sinzi niba ari bugufi, yabizi ko yabanye natwe mu cyimbo cyane cy'Abanyaremera, yatubaye bugufi, naza kunyemerera nawe aze kunyemerera nawe atwegere, ariko si ukubera ko ari we wenyine wabanye natwe, ahubwo ni ukubera yuko hamwe n'izamu rikomeye itorero rya Remera, umudugudu wa Kinyarwanda wabayeho, twongeye kubona ukuboko kw'Imana, twongeye kubona ineza y'Imana. Haleluya! twongeye kubona gutabara kw'Imana, twongeye kubona Imana ivana mu rupfu. Habayeho igihe mutware yarakomeye nta kibazo agira, hanyuma tungurwa n'uburwayi bukomeye, tugera kwa muganga, umutima uraca birarangira, no muri raporo yo kwa muganga birimo birarangira rwose. Mu gihe bari gucoma ibyuma, umuganga yahindukiye abona yerekanye ikimenyetso gito cy'uko ashobora guhumeka. Hari mu gihe kitoroshye kuko hari mu masaha y'ijoro, kandi bitari bukunde ko hari n'ubundi butabazi buboneka bugufi. Hari mu gihe cya lockdown, murabyumva, ariko kuri Faisal twahaboneye ukuboko kw'Imana. Imana ishimwe cyane. Byabayeho ibyo gutabaza no kubona ko birangiye, ariko Imana turayishima cyane ko yumvise amasengesho y'abera, turayishima cyane ko mwabaye ku izamu ryo gusenga. Harimo n'abatarabimenye birumvikana, ariko babimenye mwese. Turabashimira Imana uburyo ki mwabanye natwe. Haleluya! turabashimira Imana uburyo ki mwadusengeye nk'abo mu insengero, twarabibonye mu buryo butandukanye. Yesu nashimwe! Haleluya! Ntabwo mfite irindi jambo ryasimbura kuvuga ngo Imana nishimwe, ariko mu nyemerera Abanyaremera, nsaba abayobozi bose tw'Abanyaremera, pasiteri Dase nabo yisize ahantu yaba yarangiye kaza, bapasiteri, abantu bose abayobozi tw'Abanyaremera bahaguruka mu cyimbo cya Remera, bahagurukana na Karara Yona nk'iri, banyemerera kugira ngo Imana nishimwe. Nimubinyemerere bene data.
noneho umuntu wese twateraniye uyu munsi kubera ko nta magambo menshi mfite nanyemerere avuge ngo mana ushimwe kubyo wakoreye pasiteri Eric mubinyemerera bavuga bakakubwira ati mana shimwa kubyo wakoreye pasiteri Eric mana yacu nishimwe mana ishimwe imana ibambere umugisha ndabizi ko turengeretse iminota ariko korari nayo ntihagaze agatero kagufi kavuga ngo sinzakuha ubwo nzarama ngwino utabike sinzakuha ubwo nzarama nzi neza ko imana ikomeje kundinda nzagerageza nzahagarara hano mvuga hamwe sinzakuha ubwo nzarama yemerera sinzakuha ubwo nzarama ntekereza ibyo Uwiteka yakoze yanditse uko bamusoni nayibande uwo mwami wese sinzakuha ubwo nzarama ntekereza ibyo Uwiteka ariko nzi neza ko Imana ikomeje gukora n'ibindi izabikora hagati ibyo madamu yavuze yabaye guhera ku itariki 10 nahise njya muri koma impamvu ariwe wavuze byinshi niba ubimbwira ntabwo ugenda ari mpari guhera ku itariki mw'ijoro ryo kuwa 10 kugera kuwa 11 mu masaha 10 nahise ngo muri koma nagarutse mu mubiri ku itariki 15 ibyabaye muri iyo periyode simbizi ariko abaganga muri raporo y'ukwezi basohoye bagaragaje byageze hagati bagaragaza n'iminota nabaye hariho n'umutima wahagaze ariko hejuru nyuma ya zerimana kandi ushobora kuba kw'Imana n'ifite ijambo ryarimo ku buzima bw'umwana w'umuntu baravuga ngo n'ubu sindabona ururimi nzajya nshimisha Imana ariko ni umuhamya wo kuvuga ngo Imana irazuba ni umuhamya wo kuvuga ngo Imana iracyabishobora n'uwapfuye Imana irakora ibitangaza na bugingo n'ubu Imana yacu nishimye reka garukira aho ngaho twumva ko tutabona icyo duha Imana ariko nageze hano umubwiriza maze mu gitabo cy'umubwiriza nicyo ngezeho yavuze ngo nta kintu kinezeje naho umuntu akiri mu isi nko kubona ibyo yabonye akiri mu isi banyaremere mwifatikanije nawe uyu munsi nyoboye paruwasi ya Shyorongi ariko no mu maso mubona ko ngira umunyarwanda niwe mwafasha hari mu kusengera niwe twaruhanye nanjye nageze hano nezera ibintu Imana yakoze ndavuga ngo nubwo naho mfite y'umurimo ariko mbiganira na madamu turavuga ngo twa ishimwe ryacu ryane n'iryame bizahora twarizana ku nzu y'Imana turizanye rero ku nzu y'Imana narangije kuvugana n'umuyobozi uhagarariye inyubako yarangije kuduha nimero za konti murabizi ko bitemewe tuba tubishyizemo hano ariko turabigeza kuri konti nk'uko yabitwemereye Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen ariko nawe mu izina ry'abanyarwanda yarwanyije akamubwira itemeraga araza asanga kutana nari ndwariye azabireba ko twembi turarira tutambagaremera yose igeze ruwa Faisal ni munyemerere rero data twese ntitwabishuka ariko ntasobaje umuntu ni mumbabarire mu muhe avuye Imana y'umugisha Yesu ashimwe. Haleluya. Bampaye amasegonda 3 ndashaka gusoma ijambo ry'Imana riri mu byakozwe n'intumwa igice 12:5 haravuga ngo nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko ab'itorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Haleluya. Ijambo rimwe navuga mukunde kuba mu nzu y'Imana. Twamenye uburwayi bwa pasiteri turavuga ngo nkatwa n'itorero uwacu ko tubona koko yarindiwe mu nzu y'imbohe byari byarangiye duhuza umutima murabizi aho twese twasenganye turavuga ngo tugiye guhagararaho ku gihe cya Petero tubohoze iwacu nabonye Imana yumva abanyatorero mukunde kuba mu itorero bene data Imana yo mu ijuru muhaguruke kuko twarafatikanije twese twarafatikanije n'abatari bari ku mbuga za WhatsApp ndabizi ko Imana yishimye
Thank